Mwiriwe neza ni mu gikoni cya Rusedo Ruhango ikirezi twa turi abanyeshuri njyewe ufite microphone ni yadufashe inosa level 5 culinary art cyangwa se mu gikoni sindi njyenyine ndi kumwe na mugenzi wanjye turi abashefu ejo hazaza nawe natwibwire abwe nawe kuri televiziyo kugira ngo tubagezeho ibyo twateganyije gukorera abantu kuri uyu munsi arakoze cyane inosa nanjye nitwa Nsingizimana Ismail niga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye mu kigo cya Rusedo Ruhango Kirezi mu ishami rya culinary art cyangwa se ibyo mwita ubutetsi murakoze akakanya turabasore babiri b'imbaraga bibigango kandi babashe akazi ko mu gikoni ubu mutubona dufite ibintu byinshi imbere yacu dufite ibintu byinshi imbere yacu ikigaragara cyo tugiye kubatekera recipe itandukanye kuva mu bihugu byo hanze ndetse n'ahandi hose ku isi wayihasanga ukayisanga mu hotel ari standard ukayisanga mu restaurant ari standard ndetse n'andi antu henshi hagiye hatandukanye chef Ismail akakanya ibi byose nitwe tugiye kubitegura njyewe nawe ni njyewe nawe nkuko mubibona ngaha rero uyu munsi ni nge na chef Inosa tugiye kubategurira inteko y'uyu munsi wakibaza ngo inteko y'uyu munsi yitwa ngo iki uyu munsi twahisemo kubategurira inteko yitwa chicken lollipop. Chicken lollipop rero wakibaza ngo ituruka kuki? Ahanga murabona ko dufite amaguru y'inkoko cyase cyo twakita nka thighs. Ahanga niho dukuramo chicken lollipop. Hano murabona dufite akantu k'akarungo kajya gusa umuhondo. Akangaka rero niko twita chicken masala. Hano dufite n'umunyu turaza kwifashisha turi gusizoninga cyase turi kongera uburyohe. Ahangaha iyi ni ifarini mubona iribuze kudufasha mu gihe turimo turakotinga inkoko yacu niyi naya ngaya muri kubona na amagi twakubise tukaba turibuze kuyifashisha mu gukotinga iyi ni ifu y'umugati ariyo twita bread crumb cyase chapelire turibuze nayo kuyifashisha muri coating murakoze yes gahunda ubwo no guteka bayi babwiye ko ikiganiro nimenya guteka kuri BTN TV twebwe turabanyeshe muri Rusedo Ruhango ikirezi ubu tugiye kwaplika tugiye gukora application y'ibyo twize tubereke ko tutari kumwe n'umwarimu cyangwa twajyanze mu buzima bwo hanze twakwibeshaho ku maboko yacu ku munwa wacu ndetse no mu byo dukora byose ikiganiro nimenya guteka kuri BTN TV Ibyo kurya bitekeshe sauce tomate ya sawa bibari sawa sawa kabisa sauce tomate ya sawa iratubuka igatuma ibyo kurya biryoha iyi sauce tomate y'umwimerere w'inyanya ijana ku ijana iraboneka mu Rwanda hose kandi ku giciro gihiga izindi zose ku buryohe budasanzwe yibarize muri botiki kwegereye no muri supermarket kubifuza kwirangura wahamagara kuri 0788 86 662 16 sauce tomate ya sawa ni sawa sawa kabisa tugiye gutangira dutunganya ya chicken leg yacu nkuko mubibona aha ngaha rero iyi ni chicken leg ikintu cya mbere tugiye gukora urayifata wamara kuyifata ugakata hano neza igufa ryayo ritangirira nkuko muri kubibona rero uragakata ukazengurutsa neza ku buryo biri buze mu gihe uri buze kukazamura hano biri buze kukorohera nta kibazo kibayemo ugakata neza witonze kuko ahangaha haba hari mudutsi ushobora gukurura nabi bikaba byatuma inyama yawe ishwanyagurika cyase icikagurikamo waza kuyishyira mu mavuta bikaza kukubera bibi ahangaha murabona ko mfite n'agakasi aka gakasi nta kindi mba nakazaniye nako kumfasha kugira ngo nze gukata neza twadutsi bitaje kungora nkuko muri kubibona rero iyo urangije kudukata neza twarangiye ikintu ukora uhita uzamura ya nyama yawe neza ese chef Ismail ukizamura iyo nyama ntago ishobora guhubuka ikavamo cyangwa haba ariho ikindi kintu ku mutwe kiteze cyatuma idashobora kuharenga oya ntago bishobora gushoboka yuko yarenga aha ngaha ngirenge kuko urabona hano mu ntangiriro ziri gufa
urabona ko harimo akantu kajya kuba nk'ari kanini cyane ntabwo gashobora gutuma inonyamire inganga iyi commande yawe itandukane niyo bita chicken wing chicken wing ahantu bitandukanira urabona kanga icyambere twakoresheje cyo twita tize cyasta ko ry'inkoko kandi urabona kita ko ry'inkoko riba rifite inyama nini kandi gahe ubwo urumva rero ntanu bihuriye na chicken wing nkuko muri kubibona rero ikintu hano dukora duhita turi muvingaho twatundi tundi two kukagufa ko hasi tukadukuraho neza kugira ngo nituza ku deep fryinga tuze kubona ukuntu dushyiraho aka aluminium ko kugira ngo umuntu ajye abone uko afata umukiriya wacu igihe agiye kuyirya bimworohera ati yanduje intoki uraza gukomeza kugira ibyo ukuraho cyangwa urakuraho no tutugufa twasura dukuraho cyangwa n'utwo tuntu tw'inyuma tutari necessary cyane ubukureho nk'uko uri kubibona rero utuntu ndi bukureho n'utu tuntu tutari necessary utu tugiye turiho nyine tugaragaza inyama yacu nabi urabona ndamutse nturekiyeho inyama yacu ntago igaragara neza ubona nyine ari ibintu biri mu kafuyo kandi nk'aba professionnel ntago tuba tugomba gukora ibintu bisa nabi niyo mpamvu rero ugomba kudukuraho ukatumaraho neza wamara kutumaraho ya nyama yawe ikabona gutungana yes dukomeze kubabwira ko iyi nyama y'inkoko cyangwa iyi commande itwa chicken lollipop iraza kujyana n'icyo bita chips iraza kujyana n'icyo bita potato chips nibirayi nabyo nibisanzwe ni ifiriti isanzwe ariko ikaza ifite dressing ifite agasalade ndetse na onion ubona ko ari ibintu bisa neza nabyo birahari mu minota mike cyane turaza kureba uburyo ki twateguramo ifiriti chef Ismail yes ikigaragara cyo inkoko iraza kuza ari umwakaka yego inkoko iraza kuza ari umwakaka ikigaragara kuko wayitondeye iraza kuryoha iraza kujyana n'iyo chips biraza kuryoha ese nko mu mahoteli iyi commande iragurwa cyane yego iragurwa cyane kuko buri chicken lollipop ni inyama nziza kandi ikunzwe kuko iva mu nyama z'umweru arizo zikomoka ku nkoko ku mafi ndetse n'inkwafu ubwo urumva rero iyi nyama y'inkoko irakunzwe cyane kuko kandi ifite zimwe mu ntungamubiri zigiye zitandukanye zishobora gufasha mu mibereho ya muntu no kuba umuntu yagira ubuzima bwiza bikaza ko dutwara igihe kingana iki kugira ngo commande yacu twayihaye mu kiriya nk'aba professionnel urabizi cyane ntago byatwara igihe kirekire iminota 15 yonyine rwose recipe yacu kabirarangiye yes ubu tuvugana rero umukiriya amaze kutubwira ko arimo aratinda iyo minota 15 muhaye tuze kuza kwibahiriza nk'abatetsi bari professionnel yego rwose urabizi ntago tujya dutengwa abakiriya bacu muri Risedo Ruhanga Ikirezi niyo mpamvu nashishikariza n'abandi bantu bagiye batandukanye bakeneye kwiga ibintu bijyanye no guteka ndetse n'ibindi bintu byose bijyanye n'amahoteli cyangwa cyo twakita hospitality and tourism industry ko bagana Risedo Ruhanga Ikirezi kuko yagiye kure mu guha ubumenyi bwigiye hejuru abanyeshuri bayo muri Risedo Ruhanga Ikirezi ni chef Ismail hamwe na chef Innocent turakubwira ko ntacyo twabuze kubijyanye na matière mu gikoni muri make umwuga no guteka yego cyane rwose umwuga no guteka nabantu ikintu nashishikariza nabandi bantu bagira ngo guteka ngo ni ibintu byoroshye cyane burahari abantu bajya bavuga ko guteka ngo ari ibintu bikorwa na buri muntu wese nkuko mwagiye mubibona mu bindi biganiro byagiye bicaho bitambuka ntago guteka burahari ibintu byoroshye cyase bikorwa na buri muntu wese buriya guteka ni ikintu umuntu akora yabanje kukiga kandi kikaba gisaba imbaraga nyinshi ntago ari ibintu biba byoroshye buriya ntago umuntu yicara ngo guteka bihite bimuza mu mutwe yes chef Ismail ubu twavuze ko turi mu mwaka wa gatandatu turi muri level 5 mu gikoni ubu aho tugeze yaba njyewe yaba wowe yaba undi wese wiga muri level 5 yajya mu buzima bwo hanze akabona akazi akinjira akajya muri hoteli agakora nibyo yego cyane rwose na kuko urumva bitewe n'ubumenyi Risedo Ruhango ikigo cya Risedo Ruhango gitanga ntago rwose bigoye kuba wagira hanze ngo uhite ubura akazi wapi biragoye cyane rwose kuba wabura akazi warize guteka cyase indi section iyo ari yose muri Risedo Ruhango kuko batanga ubumenyi kandi barigisha neza kandi batanga opportunity nyinshi ku bintu bigiye bitandukanye ubwo urumva rero
kubona akazi rwose abari ibintu byoroshye cyane ku muntu wize mu kigo cya Resedo Ruhango. Niyo mpamvu naweze mbabwira ngo umwuga no guteka. Yesu amaze gukora za nkoko zacu dukurikize iki Chef Ismail. Nkuko ubibona nona rero dusoje gukuraho twatunyama tudakenewe ikintu dukurikijeho ubu tugiye gukotinga ya nyama yacu neza ubundi niturangiza tuyishyire mu mavuta nyuma yacu mureba muri gas cooker. Ubu twatangiye tugacana amavuta cyangwa turacana umaze gukotinga? Ubu twaba tuyashyushya kuko urabona nta kintu gisigaye, igisigaye ni ugukozamo muri coating ingredients twarangiza ubundi tugahita tu deep frying nk'uko ubibona. Ndimo ndafata ka karungo twita chicken masala nkakavanga n'ifarini kugira ngo bize kunyorohera, bize gutanga ibara ryiza agahumuro keza kuri ya nyama yacu igihe turimo try deep frying, kandi n'umukiriya wacu igihe aje kuyirya aze gusanga imeze neza, ihumura neza, iryoshye ari nta makemwa. Ni kenshi tujya mu mahoteli, mu bikoni byo mu mahoteli nko mastage cyangwa ahantu hagiye hatandukanye, ugasanga bagiye guteka inkoko ariko ugasanga bafite ama spices y'ubwoko bwinshi, ibyatsi, amafu, ariko twe mwaka kanya kuri chicken lollipop turimo turategura dufite ifarini na chicken pepper byonyine byo turi bwifashe kugira ngo inkoko cyangwa se chicken lollipop yacu ize kuza isa neza. Yego cyane rwose, buriya iyi ngiyi iyi recipe ni recipe rwose yoroshye kuba wayikorera no mu rugo kandi itagutwaye amafaranga menshi nk'uko ubibona. Ni ukugenda muri botike cyangwa se mu masperi marishari yose cyangwa se mu mabusheri bacuruza inyama z'inkoko. Ikintu cya mbere wowe ukora ni ukumenya ngo ese bayikora gute, kurikira ikiganiro umenya guteka, umenye ngo ese tuyikora gute iyi nkoko cyangwa se iyi chicken lollipop ikorwa gute. Ubundi numara kubibona ikintu uzakora ni ukujya ku masperi marishe cyangwa se amaduka akwegereye ubundi ukihahira inkoko ndetse n'agafarini n'ifu y'umugati n'amagi, ntago bigoye cyane rwose. Kuri gahunda yo gukotinga ndabona agenda koza mu mafu agiye atandukanye, niba ari sosi inyama arimo arakozamo sinzi. Reka mwegere mu Chef Ismail. Yes, yes. Iri ni ibanga ryawe kuko abikoze tutabizi, haba kurikiye Bitten TV ntabwo babibonye ibyo wakoze. Tubwire nk'uko uri kubibona ahangaha rero nta rindi banga rirenze ririmo. Icya mbere ni ugukurikira ukamenya ngo ese turi gukoresha iki. Nk'uko uri kubibona rero ndi kuvana mu ifarini nkahita nkoza mu magi. Suri kubibona nk'uko uri kubibona ahangaha aya ni amagi ndimo ndakozamo ya nkoko yacu, noneho navanamo nkahita nshyira muri cya kindi twita ifu y'umugati. Iyi fu y'umugati rero niyo dushyiraho bwa nyuma kugira ngo idufashe kugira ngo isura y'inkoko nayo ize kuba imeze neza kandi igaragare neza. Nongere kwibutsa abakurikiye Bitten TV ko udafite ifu y'umugati bikugoye kuyibona, burya chapelire uri mu rugo nabwo urayikorera. Nta kindi ukora rero, ufata umugati ukawumutsa, wamara kuwumutsa ushaka gufata ivide ry'inzoka cyangwa se ugafata umwuko cyangwa ikindi kintu gihe gitandukanye, ushobora kurapinga kuki kuri cutting board bikaza kubyara ifu wakoresha ukora ifi cyangwa se chicken lollipop. Chef Ismail, akakanya abadukurikiye barabona twashyushye, dufite imbaraga, turabatetsi, ese bigeze kugira ngo dushyire za ya matako y'inkoko cyangwa za chicken lollipop muri mu mavuta? Nk'uko uri kubibona rero ahangaha nta kindi dusigaje, twamaje kunyuza za nkoko zacu muri ingredients dukoresha dukotinga, noneho igisigaye ni uguhita dushyira mu mavuta. Ariko amavuta urareka amavuta akabanza agashya neza mu rwego rwo kugira ngo bize kugufasha kugira ngo inkoko zawe zishye neza zitiretsemo amavuta. Ndashaka kugira ngo tubigene rimwe n'ifiriti byose bigendane ku buryo turaza gusavinga nta minota myinshi dukonsomye cyangwa se igihe kinini dutwaye. Biraza kunda?
Gahunda no guteka rwose nkuko muri kubibona hangaha. Ariko abantu benshi bashobora kwibaza ngo ese nukubera iki nakoresheje ibi bintu inkoko zanjye nzifata nzishyira muri ibi bintu. Ibi bintu rero iyo turi kubikora nicyo twita gukotinga. Gukotinga rero wakibaza ngo bifasha iki za nkoko zacu. Nkuko uri kubibona hangaha inkoko yacu twakoresheje muri izi ingredients dukotinga izaza ifite uburyohe bwinshi bw'umwimerere. Kandi ikindi inkoko yacu izaza isa neza izaza iryoshye kandi izaza inahumura neza. Ubwo urumva rero izi ingredients ikintu zidufasha ni ikintu gikomeye cyane kuko ya nkoko yacu izimeze neza cyane ku buryo n'uyibonye muteramerwe. Kandi ndakuvuze niyo waba utarya inyama A1 iyi nkoko ukiyibona bitewe n'ibyakoreshejweho iyi nkoko ibimeze neza kabisa urazirya ni nta makemwa. Nutarya inyama yabonye inkoko ahita yirya kabisa. Ismail, yes. Ni ngombwa kwishyiramo inkoko namagufa akajyamo akaba deep fried cyangwa ushyiramo inyama gusa? Oya, ntago ari ngombwa yuko ushyiramo inkoko namagufa akajyamo. Ubundi ugomba kuyishyiramo igahagarara neza. Iyo ihagaze bigufasha kugira ngo za nyama zawe zo hasi zishye neza kandi bize kumera neza cyane. Niyo mpamvu rero ubona ndimo ndagenda ntuhagarika gutya. Ikigaragara cyo chicken lollipop ni commande cyangwa se ni recipe nziza ibereye amaso ibereye abayireba bose yaba bakurikiye Britain TV yaba abari muri studio batureba nabo. Ikigaragara cyo twese turaza gutestinga. Ariko uzize kunkundira uyu munsi umuntu twa Fabiola dusenga wishyira kuri internet testing natwe azagenda abwira abandi uko byari bimeze. Yego cyane rwose. Uyu munsi tugomba gutestinga ibintu tukumva uko bimeze tukerekana n'abadukurikiye uko ibintu byacu biba bimeze. Nk'uko nagiye mbibabwira rero uri kubona ko inkoko yacu iri kugenda izana akabara keza uko irimo iragenda ishya. Iri kugenda izana akabara keza birimo biragaragara. Ikigaragara kiraza gushya iryoshye. Yego. Harya yitwa chicken lollipop. Chicken lollipop. Iyi ni recipe rwose ifite intungamubiri zigiye zitandukanye kubera ko ituruka ku nyama z'umweru. Kandi turabizi ko inyama z'umweru zikunze kuba zikonteyininze vitamine n'amaproteyine agiye atandukanye. Ubwo urumva rero iyi nkoko yacu ifite proteyine, ifite vitamine bishobora gufasha A1 umubiri w'umuntu kuba wakirinda indwara, wahangana n'indwara zigiye zitandukanye cyangwa se mu mikurire yawo. Niyo mpamvu rero iyi chicken lollipop iri muri recipe nkunda kabisa, iri mu ndyo nkunda kurya cyane. Ese Chef Ismail, iyi commande cyangwa se iyi chicken lollipop yageze mu mavuta itwara iminota ingahe? Nta minota myinshi itwara nk'uko uri kubibona. Iyi recipe yo yageze mu mavuta ntago irenze iminota 5 itararangira. N'iminota 5 irengeje sinzi ikintu cyaba cyabaye rwose. Muri make tuba durashyushya amenyo mu kanya tugiye kwisana. Nk'uko uri kubibona rero twaba twitegura gutestinga kuko urabona chicken lollipop yacu irimo irarangira. Abanyeshuri bo muri Sede Ruhango Ikirezi turi abanyeshuri babiri turi aba chef b'ejo hazaza
twagirwe icyizere na televiziyo BTN TV ngo twigishe abantu uburyo ki wategura recipe wibereye mu rugo ushaka kugira ngo urye neza wagize akantu kaga karori igitaramo event ukavuga uti umuntu aje kurya neza nake twateguye umunsi rero twateguye chicken lollipop urabona ko twaze ture ku buryo byose byagenze akakanya ivuye mu mavuta sindi njenyine ndi kumwe na chef Ismail ya chicken lollipop twaze tegura ivuye mu mavuta ese urebye ugenekereje mu tatu koresheje iyi nkoko irahiye iyi nkoko irahiye rwose neza cyane nkuko uri kubibona ntago najyaho ngo nkubeshye kuko ni ibintu uri kwibonera inkoko yacu rwose ukikubita amaso uhita ubona ko ihiye neza cyane inaryoshye kandi ifite icyanga yes ubu ngubu igisigaye rero tujye gutegura na kaga chips biribuze kujyana kugira ngo umukira ntijye kumusavinga ndamya ndashidikanya ko araza gusiga tipu yego cyane rwose nta kabuza ko umukiriya yasiga tipu akimara kubona iyi nteko uri kubona ahangaha imbere yacu ze kuri wa mwanya wo gushyiramo amafiriti kugira ngo nayo tuze kubona icyo tuza gutangana na ya chicken lollipop turimo turategura yego nkuko uri kubibona ahangaha amavuta yacu yahiye ku rugero rwiza ni nayo mpamvu turimo turashyiramo ifiriti yacu kandi ifiriti iyo uri kuyitegura ugomba gutegura ifiriti iri ku kigero cyiza ifite size nziza ku buryo n'umukiriya areba akavuga ati nahawe ibiribwa bifite karite kandi binasa neza cyane yego mbibutse yuko narindi banga mu gikoni ni isuku ihagije no kuba ufite confidence mu byo uri gukora kugira ngo utaza kuteriganya ukagira ibyo wica yego nkuko uri kubibona ahangaha ibintu byacu byose twakoze bigomba kuba bifite isuku dukoresha systeme twakita clean as you go mu gikoni rero iyo systeme ni systeme dukora buri ahantu hose buruko hakoreye uhita unaha cleaninga mu rwego rwo kugira ngo dutunganye ahantu kandi habe hafite isuku n'ahantu twakoreye ndetse n'ibiryo twatetse bize kuba bifite isuku nk'uko uri kubibona ahangaha rero mu mavuta ini ya friti yacu irimo irashya neza nk'uko urimo uragenda ubibona ahangaha umuriro n'uyu amavuta n'aya kandi urabona ko ifiriti yacu irimo irashya neza ku kigero cyiza rero byarangiye ibonetse twamaze kwiteka no kwitegura ubu tugeze mu mwanya wo gutestinga sinjye uri butestinge ahubwo arabandi baraza kuza kuduha amanota aka kanya rero umunyimi mbashimire ngiye mwabanye nawe n'umunyesho muri Seduruhango yadufashije Inosa hamwe na chef Nsingiza Umana Ismail muri level 5 culinary art mwishamwe ry'ubutetsi nyine muri Seduruhango kireza ciao ciao mbere yo gusezera nago muncika mbere yo gusezera buriya rero mwese mutegereje ko testinga ngenye mukavuga ngo ngirinda nini uyu munsi turatestinga turi batatu yego turacuranwa ariko turatestinga twese twumve ngo ese bino biryo mwatetse kwece undi ari ngiye mu bwango mbirye ngenyene ubwo sinsanze mutabihishije ibiryo byabyahiye nimafuta kugira ngo nawe byibura uduha amanota ukurikije uburyohe ariko ntacyo niba ushaka ko tuba batatu nta kibazo nose ujye ko nakarabye intoki nakunamwe akarabe intoki mukaza tukabyataka ifoke tukayishyira hasi ni mu gikari gatureka dukaraba intoki sibyo ntacyo bitwaye rwose aha bagiye gukaraba intoki reka mbe mbasezera ariko mumenye yuko ikiganiro cyarangiye ubu tugiye kurya sosi tomate ya sawa ahantu hose ugiye guteka ibiryo bikenera isosi ujye uyibuka kuko ni ingenzi niba ushaka kurangura cyangwa se kuzigura kuri detaye wahamagara 0 7 8 6 2 16 ubu tugiye gutestinga ikiganiro cyo nimenya guteka nakagaruka ni buri wa mbere no kuwa gatanu saa 9 z'amanywa ndetse no ku cyumweru saa 12 z'umugoroba hamwe nanjye umufasha Fabiola bye rero reka turye